Umunota w'ubwenge. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menye unasobanukirwa ibi. Na uzitwa umumenyi. Ibipimo by'ubuzima ni imwe mu bigaragara uko ubuzima bwawe buhagaze. Iyo ugiye kwa muganga, hari ibipimo bagufata. Nyamara kandi burya icyo ushobora kuba utazi nuko atari byo bipimo byonyine bigaragaza uko ubuzima bwawe buhagaze, kuko ibi bipimo bigaragaza byinshi bigiye bitandukanye binyuranye bitewe n'uri we, imyaka ufite, akarere uturukamo, akazi n'ibindi binyuranye. Ushaka kumva tuvuga ibipimo by'ubuzima bikakuyobera, reka tuguhe urugero. Nk'igipimo cy'ubushyuhe, iki ni ingenzi kukimenya, kuko ngo akenshi ushobora kuba urwaye indwara ziterwa na mikrobe birangwa no kugira umuriro mwinshi. Ubusanzwe igipimo nyacyo cy'ubushyuhe bw'umubiri kiri hagati ya degrees Celsius 36 n'igice na 37.2 ku muntu mukuru. Iyo kigiye hasi yaho cyangwa hejuru biba byerekana ko umubiri hari ikintu kitagenda neza. Tukivuga ibipimo bitandukanye, reka dufate urugero rw'igipimo cy'isukari. Igipimo cy'isukari mu mubiri gishingirwaho mu kureba niba nta diyabete waba urwaye cyangwa se ukaba ufite isukari nkeya. Iki gipimo gishyirwa mu byiciro bigera kuri 4 by'ingenzi. Iyo uri munsi ya 60, ni ukuvuga ko kiba kiri hasi cyane, ubusabwa kongera isukari. Hagati ya 60 na 140, ufite igipimo cy'isukari cyiza, usabwa gukomeza uko usanzwe unywa. Hagati ya 140 na 200, ufite ibyago byo kurwara diyabete. Hejuru ya 200, noneho uyirwaye. Ibipimo bifatwa utararya, kuko iyo umaze kurya biba byazamutse. Ikindi gipimo gikorerwa kwa muganga gishobora kwereka uko ubuzima bwawe buhagaze no gutera k'umutima. Inshuro umutima wawe uteramo mu munota zivuze byinshi, dore ko iyo utera wihuta cyane biba byerekana ko amaraso ari make cyangwa se mu mubiri hakenewe umwuka mwinshi wa oxygen uhagije. Gutera k'umutima rero bipimwa utuje, kandi ubipimye umaze kwiruka, kwiyuhagira cyangwa se ukiva mu rugendo byagaragaza ibipimo bitari byo. Ubusanzwe ku bantu bakuru, ibipimo byiza by'umutima, umutima utera hagati y'inshuro 60 ku munota. Munsi ya 60 no hejuru y'ijana biba ari ikibazo. Icyo wamenye ni uko ubusanzwe abagore bagira umutima utera kenshi kurenza abagabo, kandi umugore utwite nawe ashobora kugira umutima utera kenshi, kuko haba hakenewe amaraso menshi, dore ko aba yaniyongereye. Ikindi gipimo kizwi ni BMI, ni igipimo gishingirwaho hareba niba uburebure ufite bugendanye n'ibiro byawe. Ni ingenzi kuko bigufasha kwirinda umubyibuho ukabije cyangwa se kunaruka bikabije, ndetse n'ibindi bigendana nabyo. Iki gipimo kigira ibice nabyo 4. Iyo ugipimye ugasanga uri munsi ya 18.5 ubunanutse. Iyo uri hagati ya 18.5 na 25, ibi ni ibipimo byiza bikwereka ko uhagaze neza. Hagati ya 25 na 30, ububyibushye gusa utararengera. Hejuru ya 30 rero, iyo wageze muri iki cyiciro uba ufite umubyibuho ukabije, naho iyo byageze kuri 40 ho uba ufite n'ibyago byo kurwara indwara zituruka ku mubyibuho ukabije. Mu gupima iyi BMI, ufata ibiro ukagabanya uburebure bwawe muri metero ukubye 2. Ikindi gipimo gipima kwa muganga ni ugushyukwa ku bagabo. Nubwo bamwe rero batabyitaho, kuko iyo bashatse ibyo byose binezeza umubiri bitabananiro, ariko ngo ubushakashatsi bugaragaza ko muri rusange umugabo ashyukwa inshuro 11 ku munsi. Ushobora kumva ari nyinshi cyane, ariko inshuro hagati y'5 na 5 ushyukwa ubusinziriye, ndetse ni naho abaganga bashobora guhera basuzuma ikibazo gishobora kugera ku mugabo. Izi nshuro inyinshi ni izibaho byizanye cyangwa se umubiri ugize ikiwukangura. Iyo zagabanutse burya ngo ubutangiye kugira ikibazo. Izi ntizinatinda mu gihe rero gushyuka, kuko utekereje cyangwa se witegura gukora igikorwa cy'abashakanye, bimara hagati y'iminota 25 na 35 iyo nta kintu wakoze. Ikindi gipimo kiribwa kwa muganga ni uguhumeka. Inshuro duhumeka mu munota ni igipimo cy'ingenzi, dore ko impinduka muri ibyo byerekana ko ushobora kuba ufite umuriro, uburwayi runaka bufata mu myanya y'ubuhumekero n'ubundi bunyuranye. Ku muntu mukuru inshuro agomba guhumeka ni hagati ya 12 na 16 ku munota, naho ku bana bato bishobora kwiyongera. Ibi ni bimwe mu bipimo kwa muganga bashaka kugupima bikagaragaza niba umubiri wawe uhagaze neza. Mu munota w'ubwenge ukurikira turakomeza tukubwira n'ibindi. Umunota w'ubwenge. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menye unasobanukirwa ibi. Na uzitwa umumenyi. Mu munota w'ubwenge wabanje twakubwiraga ibipimo bishingirwaho kwa muganga harebwa niba umuntu ari muzima. Reka dukomeze n'ibindi bipimo. Ikindi ni umuvuduko w'amaraso. Umuvuduko w'amaraso bivuze imbaraga umutima ukoresha usunika amaraso cyangwa se uyakira. Uko uyasunika bikoresha ingufu nyinshi, naho uko uyakira ntiziba nyinshi nk'uko uyasunika.
kandi byose birapimwa. Umuvuduko rero ushobora kuba ukabije bikaba uburwayi, nkuko niyo ubaye muto cyane nabyo biba ari ikibazo gikenewe kuvurwa. Hari ibyiciro bigera kuri bine rero bireberwaho. Iyo upimwe bakabona ufite munsi ya 90/60 ufite umuvuduko muke w'amaraso, hagati ya 90/60 na 120/80 ufite umuvuduko mwiza w'amaraso, hagati ya 120/80 na 140/90 umuvuduko uburi kuzamuka ariko bitaraba uburwayi. Naho iyo ugeze hejuru y'140/90 ufite umuvuduko ukabije w'amaraso, uba warwaye ndetse ukeneye kuvurwa. Uyu muvuduko upimwa mu nshuro zitandukanye, hagafatwa impuzandengo, kuko kuba ufite ubwoba umaze gukora siporo urwaye se nabyo bishobora kugira ingaruka ku muvuduko w'amaraso wakwiyongera. Ikindi gipimwa ni uburyo usinzira. Amasaha rero burya tumara dusinziriye ahinduka bitewe n'imyaka, ariko hari ibigero byiza bikwiye kuri buri muntu. Iyo utabyujuje uba ufite ikibazo. Umwana ukivuka kugeza ku mezi 3 aba agomba gusinzira hagati y'amasaha 14 na 17. Guhera ku mezi 4 kugeza kuri 11 aba agomba gusinzira hagati y'amasaha 12 na 15. Umwana w'umwaka umwe n'imyaka 2 aba agomba gusinzira hagati y'amasaha 11 na 18. Umwana w'imyaka 3 n'5 aba agomba gusinzira hagati y'amasaha 10 na 13. Naho hagati y'imyaka 6 na 13 ni umwana uba wemerewe gusinzira amasaha ari hagati 9 na 11. Umwana w'imyaka 14 kugera kuri 17 aba yemerewe gusinzira hagati y'amasaha 8 n'10. Hagati y'imyaka 18 na 64 umuntu aba yemerewe gusinzira hagati y'amasaha 7 kugeza ku 9. Hejuru y'imyaka 65 aba yemerewe byibuze gusinzira hagati y'amasaha 6 n'8. Iyo rero uri umwe mu bafite imyaka tuvuze muri ibi byiciro bitandukanye, ukaba utasinzira amasaha yagenwe, uba ufite ikibazo ukenewe kuvurwa. Iyo usinzira menshi kurenza cyangwa se munsi yaho, aha niho uba ugomba kujya kwa muganga. Ese wari uzi ko no ku mibonano mpuzabitsina hari uburyo bagupima bakareba niba uri muzima? Ibi biza mu bice bibiri: igihe yakagombye kumara n'inshuro yagakozwemo. Ubusanzwe iyo urangiza mbere y'iminota 2 uba ufite ikibazo cyo kurangiza vuba, naho iyo ubikora nturangize ukarekera kuko urushye uba ufite uburwayi kwa muganga barakuvura. Gusa kugeza ubu nta gihe kirekire cyangwa se ntarengwa kiremezwa n'abaganga, kuko ubushakashatsi bugaragaza ko gutinda kurangiza biterwa n'impamvu nyinshi: inshuro bikoze, aho bikoreye, uwo mubikorana, imyaka, ibiro, uburyo bikozwemo ndetse n'ibindi. Ku nshuro rero ubushakashatsi bugaragaza ko naho biterwa n'akazi, imyaka, ahantu, mu bihugu bikonjaho si kimwe n'ibishyuha. Ariko ubu bushakashatsi bugaragaza ko byibuze byakabaye hagati y'inshuro 58 n'112 mu mwaka, ni ukuvuga hagati ya 1 na 2 mu cyumweru ku bantu bashakanye. Ariko kubera akazi hari n'igihe bwajya munsi, kuko niba utaha 2 mu kwezi wawe cyangwa se ukajya mu butumwa ukamara amezi 6, ntabwo wakwigereranya n'umuntu utaha mu rugo buri munsi. Abakiri bato rero ni inshuro byibuze 2 kuzamura mu cyumweru. Izi nshuro zigenda zigabanuka uko umuntu agenda asaza. Niba ufite kimwe muri ibi bibazo, ni byiza kwihutira kujya kwa muganga bakagusuzuma bakagufasha, kuko uko umubiri wawe ugenda uhinduka cyangwa se ukagenda ugaragaza bimwe mu bintu bitamenyerewe, ni ngombwa kujya kwa muganga hakiri kare, kuko iyo utinze hari ubwo usanga byaravuye mu bushobozi bwo kuba wavurwa, bityo ugasanga umubiri wawe urangiritse. Ubu urasobanukiwe? Guma kuri 99.5 BNB FM, umwezi umenye byinshi kurushaho.